Uyu mugabo ushobora kuba utamuzi, ariko ntibyashoboka ko utazi filimi nka Terminator, Titanic cyangwa se Avatar. Nimba uzizi ubwo uramuzi. Wakibaza uti kuki uyu mugabo tugiye kumugarukaho kuri Behind the Scene channel? Uyu mugabo ni urugero rwo kudacika intege ndetse no gukora uko ushoboye ukoresheje ibyo ufite ukarema ibintu birenze n'ibyo twakwita ibidafatika cyangwa se kubara nabi. Mbere na mbere uyu mugabo bamwita James Cameron, afite imyaka 70 y'amavuko. Yavukiye muri Canada, ni umugabo uzwi cyane kandi wubashywe mu byerekeranye no kudirectinga filimi. Filimi yitwa Avatar uyu mugabo yadirectinze niyo filimi yaciye agahigo kuko yarinjije amafaranga menshi muri filimi zose zabayeho, kandi yinjije amafaranga agera kuri biliyoni 2.92 z'amadolari y'Amerika. Reka ibyo tubireke, ahubwo tujye ku buzima bw'uyu mugabo twumve ko impamvu akwiriye kuvugaho kuri iyi channel. Nababwiye ko yavukiye muri Canada, ariko mu mwaka w'1970 yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri California. Atangira kwiga fizike muri kaminuza. Uburyo yigishwagamo iri somo ntabwo yabikunze abe na gato. We yashaka kumenya byinshi ariko akabona ibyo bamwigisha bidasubiza ibibazo yibazaga. Ibi byatumye ahitamo kureka iyi fizike yigaga maze yigira kwiga Icyongereza. Gusa nacyo ntabwo yagitinzemo, ahubwo yahisemo kuva mu ishuri burundu kuko ibyo yigishwaga ntaho byahuriye n'ibyo yifuzaga kumenya. Nyuma yo kuva mu ishuri yatangiye gukora utuzi tunyuranye turimo nako gutwara ikamyo. Mu by'ukuri kuva mu ishuri kwe si uko atashakaga kwiga, ahubwo nuko yabonaga ibyo yigishwa atari byo akeneye. Mu tuzi twose yakoze ibyo kwiga ntabwo yabiretse. Icyo yahinduye ni iki: yarigishwaga ariko noneho yari arimo yiyigisha kuko yari azi neza ibyo akeneye kumenya, nuko akoresha amasomero ndetse na internet yihugura mu bijyanye no gukora filimi. Nyuma yo kubona filimi yitwa Star Wars, ibitekerezo bye byaragutse maze abona ko umuntu ashobora gukora filimi akoresheje ikoranabuhanga, icyo twita CGI, Computer Generated Imagery. We n'inshuti ze batangiye kujya bakora utuvideo tugufi bakoresheje ikoranabuhanga bakatweditinga. Haciye igihe director witwa Roger Corman wari uzwiho kuzamura abana bafite impano yabonye twa tuvideo James Cameron na bagenzi be bakoranaga, nuko amuha amahirwe yo kumwinjiza muri studio ye yo kumufasha kuzamura impano ye. Gusa nk'umusore wari uzi icyo ashaka ntabwo yajuyaje, yakoze cyane yigira kuri bagenzi be. Amahirwe yahawe arayafatirana. Umurava n'umwete we byatumye abona amahirwe yo kudirectinga filimi yitwa Pira, igice cyawo cya kabiri. Iyi filimi yari yakoreshejwe amafaranga make, ariko James Cameron ntabwo yabashije kuyidirectinga yose kuko bamwirukanye itararangira. Impamvu yabiteye nuko bari bamugize director ku izina gusa, badashaka kagira igitekerezo cyazana. Nta cyizere bamufitiye cyane ko nta experience yari afite. Ibi ntabwo yabyemeye, maze biba intandaro yo kutumvikana, baramwirukana. Nyuma yo kubona ibimubayeho, yabonye ko nta mukire waguha filimi ngo uyidirecting uko ushaka, uri umutangizi nta experience ufite. Bityo afata izindi ngamba aho gucika intege. Yabonye ko ibiraka byo kudirectinga filimi z'abandi byanze, ajya kwiyandikira iye. Yandika filimi yitwa Terminator. Iyi filimi abenshi muri mwe mwarayikunze, ariko icyo ngiye kubabwira kirabatangaza. Iyi filimi yego yarayanditse, gusa nyuma yo kuyisoza ntabwo yari afite ubushobozi bwo kuba yayikinisha. Icyo yagombaga gukora ni ukwegera abakire bafite studio maze akabereka igitekerezo cye kugira ngo arebe ko bamutera inkunga. Ariko se ni inkunga y'amafaranga? Hoya, we ntabwo ari cyo yari ashyize imbere, ahubwo icyo yahaye agaciro ni impano ye yo gukora filimi ndetse n'uburyo bwatuma abantu bayiha agaciro. James Cameron yegereye umugore w'umushoramari muri sinema witwaga Gary Anne Hurd, amwereka script ya filimi ye. Uyu mugore yarayikunze cyane maze aramubwira ati, James, urashaka ko tuguha angahe kuri iyi filimi? Nuko James Cameron aramubwira ati, mwumpe $1 gusa. Iki gisubizo cyatangaje uyu mugore, gusa James Cameron ahita yimusobanurira neza ati, urampa $1 gusa nanjye nzayidirectingira. Muri make iyi filimi ni nkaho yarayitangiye ubuntu
icyo ashaka ari ukwidirectinga gusa. Muri make icyo yahaye agaciro bwa mbere si amafaranga, ahubwo ni uguha impano y'agaciro agatuma n'abantu bayibona. Uyu mugore yarabyemeye ariko abyemerana ubwoba, kuko kugira ngo ugirire icyizere mu director mushya cyari ikintu kitoroshye, cyane ko byashobokaga ko uhomba amafaranga yose washoye muri iyo filimi bitewe n'uko abantu batayikunze. Gusa none bitewe n'ubwiza bw'iyi filimi uyu mugore yarabyemeye, aha James Cameron amafaranga make kugira ngo nanahomba atazahomba akayabo. James Cameron yakoze iyi filimi isohotse abantu barayikunda cyane, ku buryo bose bibazaga ngo umuntu wa directinze iyi filimi ameze ate. Ibi byazamuye kariyeri ye, maze abandi bashoramari bamugirira icyizere, kariyeri yizamuka ityo. Uyu mugabo yakoze filimi nyinshi zakunzwe cyane kandi zanditse amateka muri sinema ku isi. Niwe wanditse filimi mwese muzi ariyo Titanic ndetse aranayidirectinga. Niwe wanditse filimi yitwa Terminator aranayidirectinga. Si izo gusa kandi, ahubwo na filimi yinjije amafaranga menshi ku isi kurenza izindi ariyo Avatar, niwe wayanditse aranayidirectinga. Ngayo nguko rero ni uwo James Cameron. Ni byinshi twamwigiraho. Icyo ushoboye cyangwa se icyo ukunda ntuzigire ikireka, kora cyane, gira kwihangana, akira bike wemere bike, amaherezo uzagera kure kandi ugera aho wifuza. Ndabashimiye mwe murebye iyi video, ndabasaba gukora subscribe. Ni ikintu cyoroshye kuri mwe, gusa kuri njye ni inkunga ikomeye.